Iyi ni moto imaze iminota isaga 20 itegereje umugenzi. Muri iyo minota nta mugenzi n'umwe wigeze asaba umumotari ko amujyana. Ubafashe umwanzuro wo kuzenguruka ngo arebe ko ari uwo yahura nawe. Aho yaraparitse asize bagenzi be basaga 20. Nubwo afashe uwo mwanzuro ntiyirengagije ko lisansi yashyize muri moto ye yayiguze amafaranga y'u Rwanda 822 kuri litiro imwe. Iyo ngo ishobora no gupfa ubusa. Ashimangira ko amafaranga 143 yiyongereye kuri litiro imwe ariyo yahinduye imiterere y'akazi. Kubw'ibyo ngo izi mpinduka ziragira ingaruka ikomeye ku miryango yabo. Lisansi yuri ariko n'ubundi usanzwe tuba kwizenguka nta nabagenzi dufite. Banza nawe uro kurutu byagiye gutya. Banza bitegereza abantu nta muntu no muhetse umugenzi. Kaparika nkemera nkahagarara ahantu hamwe kugira ngo katananshiriraho nta kintu ndabona. Wangabwe nk'ibihumbi 10 bya essence. None uri gukora nubwo akoramo ibindi bihumbi 10. Wanyoye ibihumbi 10. Bivugiye ko rero mu by'ukuri nta nyungu iri kuboneka yifatika kwa kubiciro byazamuka. Ibyo bintu birashoboka ko uri gukorera ibihumbi 10 kanywa essence y'ibihumbi 10 ubwo gatahira umunyenga. No umunyenga turi kujya dutahira none bigende gute? Ubu tuvugana reka nimba afite ngahe ubu yisaha abanza mfite 2 hano mufuka mbikwereke oya reka wenda utazagira ngo ni imitwe nimba nanyweye 2 nkaba mfite 2 ubwishizemo singiyi dore aya masaha umuntu w'umugabo utunze urugo nanyweye 2 mu gitondo maze gukorera 2,5 dore ngaya rwose no kuri radio babibone nimba hari na televiziyo bigaragara. Noneho essence ya 2 ubwigenje ite ishizemo ngiye kugenda nsubizemo kuko litirigura 2 ngiye gusubizamo aya mbona karitiro ni kamwe sigara ni isenkisa isaha zo kurya zirageze nibeshye nkatwara umuntu hakurya igatoboka ubwo umuhomyi nangahe ni 800 ndayakura he ndabwira wa muvandimwe ntize turuwase ndi gukorera mu nyungu mbo icyambere umugenzi uri gutwara igiciro ni cyakindi kandi litiro essence iri kugura ibihumbi 2 biri kuvamo 2,500 kugira ngo byibuze usagura ibihumbi 3 nuko umaze kunywa litiro 6 kugira ngo usagure ibihumbi 5 bya boss nuko umaze kunywa litiro 10 ubwo urumva nukora za litiro 10 umaze kunywa ni 5 bya boss ni iminsi 2 ubundi ayo mafaranga wakayakoreye nubiha boss wewe wakoreye iki muri make rero niba naverishe boss nkada no kuri sitasiyo ndi umukozi wa sitasiyo na boss kuko boss yabonyaye na sitasiyo yabonyayo binjije ariko de nta kintu ntahanye ese ubwo urumva muvanda aho umuntu atari gukorera sitasiyo ni heye nta mumotari uzongera gutunga umugore nawe yamutungisha iki se ibi navuze n'ukuri jana kurinda ubu umugore araza gusimburwa na sitasiyo jetse ahubwo se n'umugore gusa nukuvuga ngo abana bacu nta mwana uzongera kwiga abana ku mihanda y'abamotari ubwo n'aba bamotari nyine ahubwo inzererezi zo zigiye kuba nyinshi ubwo marine nyine ahubwo bubaka ibigo byinshi byo gushyiramo marine z'abamotari nyine abana b'abamotari ubwo ni nyine ku mihanda. Iki ni ikibazo gishimangirwa na bamwe mu bakoresha ibi binyabiziga mu ngendo zabo baremeza ko batagifite ubushobozi bwo kuzitega ubu ngo bahisemo kugendesha amaguru yabo. Buriya rero twe duhaha cyangwa dukorera hanze tudatwara ibinyabiziga dutega abamotari cyangwa tugatega ibindi binyabiziga hari ibyo tubara ushobora kuva ku kazi nari nzi ko ikiro cy'ibirayi ndi busanga ari 500 sanze cyabaye 800 sinaba ngiteze umumotari deje ikintu ndi bukore ndajya karuruma ntega igare nimba ntaha mu gasyata ntago wa mumotari ndaba nkimuteze. Ikindi cya kabiri ningeraho ngera nakoreye 3,000 nari nzi ko umumotari asanzwe antwarira 700 akambwira ni 1,000 ntago buri bukunde kubera ko ubuzima buragoye muri ino minsi ndagenda n'amaguru nayaba nayakoreye he kubera akazi nako nzatega moto ya 2 kandi umuryango ukeneye kurya urumva ibiciro byarazamutse ibirayi birazamuka ibintu byose bari kubizamura n'umuturage akeneye kuba kugira ngo agire ubuzima bwiza. Aba baturarwanda batunzwe na moto baremeza ko leta ifite ubushobozi bwo kuborohereza gutunga imiryango yabo. Mumbabarira aka kantu mukigeho neza nibashaka izi moto buri muntu ufite moto bareba ahantu bamwandika bazidepe tuzibike baduha akazi nk'uko bano muri kwasteri bakora sibyo bafata amamoto yabo bayaduhe batugenera umushahara noneho ubundi tujye tubyuka mu gitondo twe niba dufashe batugabanyiriza siranse sitasiyo nayo wenda tuwemere tuyikorera ariko siranse igabanyuke
kuko yo niyitwara menshi nawe urabibona. Guverinoma y'u Rwanda ivuga ko iri zamuka ry'ibiciro by'ibikomoka kuri petrol byatewe n'isoko mpuzamahanga. Icyakora kuri iyi nshuro ntibagaragaza nimba hari inyoroshyo bashyizeho kugira ngo ibiciro bitarushaho kuzamuka kurenza uko bihagaze uyu munsi. Gusa leta isaba abaturage gukomeza kwihanganira izo mpinduka ziterwa n'iki gicuruzwa kiva hanze y'u Rwanda. David Sabonimpa, TV 10.